Halleluja! Yeah.
Karibu mali huko jishu. Zabu kana kwenye simari chowe kwa alima na kwenye zeyari nze. Na hawari ni mwari mwana ambara na ashiwe. Amen. Hati ni jine shakuti na Yihariya
ariko ijambo ryanyishize ngo hano ryanzaje ijambo rifite kuvuga ngo twezwe twezwe none ikintu cyanabaje ni ukuntu nageze hano nasanga mfite ingamba zo kuzenguruka mu kuntu umunaki wafashe ibyanya akabifungirana ariko kugira ngo umunaki ubashe kuwutegura ni wowe ubyiyumva ubundi niba umuntu ashobora kukugirira nabi akoresheje imbaraga
urugendo rwarangiye, w'umushumba akoze simbiza yikoreye
Thank you.
Yeah.
alitanze ariko natufite hano parusenti watanze itura mtu alitanze ariko atarifite kabiri icyo utanga kubera ko natufite hano parusenti nawe imari uguha umugisha uzagira icyo uyikorera nabo ntitanze watanze itura mtu alitanze kuko natafite disonative mukobwa yaje mu rusengero nijoro barakubyeyi bakareba televiziyo bakareba amafaranga ibintu byose baramushaka tu arahama iyo mbere yarakorera imana iyo ukoreye imana imana igushyira mu buhinzi iyo wivanze mu by'imana imana yivanga ku byawe kiratubwira amatwi ati ko nahise umuhigo imana ikintu gikora nzakora iki ku kwa kane yabivuze imana ikareba icyo kandi yahize umuhigo ari wenyine tunaheza atanga mirongo itatu na rimwe ntabwo imana ikora iki ijambo ryabwiye ngo umukiranutsi ntabwo umwana w'umukiranutsi nawe ntibazasabiriza imana izajya ibafungurira ifukure akageze ujye ufukure akageze ubeho nta mituweli nturware abandi barinde kubera ko wamenya ubwenge bwo kuyikorera ntabwo ibiganza hanyuma twese duhaguruke turakora ibiganza basengeye mwana imana yacu senye bino biganza kugira ngo ushyire umugisha ijambo ryawe ryarabwiye ngo imbaraga zituma tutakira dufite imbaraga zo kuziruka niruka imbaraga zibuze amakristo kwakira imigisha ariko nabuze kwakira imigisha ndayirotaye mugoroba ndasengera ngo mwese imana ibaremere umugisha imana ibaremere ibifatika amafaranga bashakisha ni izina rya yesu tuhanurira tukoze ikirenge tuko
kuza mu maso tugusiga tugira Satani ngo uribeshye. Nyuma y'iyo niyo mpamvu tuzagukorera imigisha yose Imana izaguha, uzayigira wenyine, uzayigira mu murimo w'Imana tugakuganiriza. Rero abantu bazabatizwa mu ntege tuzabatiza mu gitondo, abanyetorero tushunze muzaza mu gitondo, duterane mu gitondo, dukore ingamba mu gitondo saa tatu turangiye, saa sita dufate iminota mikeya, abantu twakire abantu saa munani dutangire kuza abantu ibirinzi. Ubundi ntugasubize, uzaza undi, nzakujyana mu mugezi ujya kukongereza, nzakujyana mu mugezi bakuripima. Haleluya. Ikindi ndagira ngo twandikire Imana ikintu cyose wasabye Imana kitarasohoka, ucyanditse kuri repurika, tujye twandikira Imana. Ejo ku itariki ya 18 tuzandikira Imana. Turangiza amasengesho tumaze kubaza imbere, tuzabitwikira hano nk'uko bashyiraho igicaniro bagashyiraho igitambo, tubitwike bizamuke bigere ku Mana. Data natagusubize, uzaza umbwire, nzagira ngo uracyakora cyangwa waramenetse. Ndashaka ngo dusenge Imana ibaruhukire, dusenge Imana ibabakirire, dusenge Imana ibatibahe umugisha. Kandi indwara ufite mutumira abandi bahanzi, mutumira nanjye mukora umurimo. Ikindi nashakaga nifuzaga n'abantu na batatu cyangwa bane bakwita umuriro w'icyumweru cyose, ko uzagenda tuzagenda mu biro mwinshi cyangwa umuntu ashobora kuba atigenza ngo uwo muriro w'icyo cyumweru cyose ubaye urimo hano wawuguye. Mama azatugura umuriro, azatugura umuriro w'icyumweru cyose. Ikindi njyewe nzaba niyirije, sinzaba n'amazi, ariko abo uzatumira bazatwigishe, bashobora kuza batigishe. Imana ni nujya kumva Imana irakwemeza kugura ikarito y'amazi uyiguze. Njyewe ntabwo nzaba amazi, nzajya kunywa amazi nimugoroba saa kumi n'ebyiri, tuzajya turya ikindi kawa saa kumi n'ebyiri, ntukarye ibiryo byinshi kujya dukeye. Pasiteri yavuze tujye saa kumi n'ebyiri ugahita urya isahani yose, uri gukora ikosa. Uriya na rumwe azakora amazi y'icyumweru cyose. Nawe mara n'ibyo uratugura amazi uri gukora. Njyewe rwose ndashaka kuzenguruka. Sharifu naze atubwira amazi azatugura urupangano kugira ngo tumenye niba akwiriye. Undi watugura amazi nawe ujye arayiyandikisha. Tugiye gusoza rero mbere yo kuvuga ijambo cy'umwuka yabwiye ibyakozwe n'intumwa 12 murongo wa 5 ndagira ngo wumve ukuntu Imana ikora. Biravuze ngo nuko Petero arindirwa mu nzu y'imbohe, ariko ab'itorero bagira umwete wo kumusabira ku Mana. Nyuma yo kumusabira ku Mana, Petero yavuye muri gereza. Kino cyumweru ndashaka kuzagusabira ku Mana ikintu cyawe cyose kiri muri gereza gisohore muri gereza kigitaha. Haleluya. Ariko abantu bazasenga amasengesho ubwo bahagaranye nanjye bambuke deni cyangwa bari kumbese ntabwo duhana cyangwa bari bambese turi guhana umusengero ugenda ntabwo dukomere Imana amashyiga tuzatangira n'abantu bangana bicaye. Abantu bazatumira abantu, umuntu bazatumira hari umusaya yaza bari gukora cyangwa bari bagiye kudukora tudahenze, ariko dufuraya ariko umuntu mube yatumira nibura umuntu akazavuga ngo nanjye muri amasengesho, hari umuntu nanjye muri amasengesho cyangwa babiri nahaguruke ndende.
kuza kugira abantu bazi ariko ndabinginze ndabasabye mutumire abantu ku wa mbere mutumwigisha ku wa kabiri mutumwigisha ku wa gatatu mutumwigisha harimo abakozi b'imana harimo n'umuntu w'umumama witwa Sura n'abandi bamama bagiye imana yakigira neza harimo umuntu uzatwigisha porote harimo haguruka musengere bagira ngo dutahe kare kugira ngo tujye kwitegura amasengesho y'ejo n'abarindi bakore tuve petisiyo duto duto ndaza kuvugisha pasita Gakuba baze kuva iseruka ngo tujye dukoresha kubiri ibibera tugonze ntabwo ibiganza ku bw'iki kintu imana yabwiye hari umuntu utuye ahantu ariko yahagiriye inzozi mbi aho hantu atuye nazaba mukiganza imana yabwiye ngo satani n'abadayimoni bakorera dani ahantu muri abo masengesho ariko niba mu bantu yari iwabo umuco nari ngiye kuvuga ayisabye ibibazo by'ibibazo kandi niba ushaka kuhabona ushaka no kuhabona uzaza n'ubutaka bwawe ariko ntabwo uri kubyumva ari ahantu wuba ushaka kuhakora hari umuntu uri hano utuye ahantu ugashaka kuhakora ndabona umwe gusa uzaza n'ubutaka bw'ahantu utuye ubwo rero tukuru tuzagusengera ukajya kuhakora ikindi umuntu umaze igihe umugabo yaramutaye ukaba hari umwenda wasigara w'umugabo uzawuzanira ngenda ku ruguru dusenga umugabo agahita agaruka ikindi niba uzi neza ko hari umuntu wakuroze akakuroga mu buryo ukarumiye muri amasengesho nzaguha umwanya uganiriza ubwo icyo ukuntu umuntu akora reka atari gusubiraho muri amasengesho muzihanga muri amasengesho nzahinduka nandi muzi gusa impamvu nzahinduka umurozi icyo bakurogesheje nzajya nimusubizaho nawe utere imbere nawe wubake ntabwo
soja chaka tatimame ya kie nomono mazi ni sahanga ye ni baraka soko mjao date ya kie kukukwa bakuru ni kima ni mafashini ya wana shumishe wana wana ujira maharu wesi chaka te imane ya kie ya kie mungu wesi uzasele ya masenye akadirisha kujia masenye imane za mdeni za mdirisha Thank you.